Mwiriweho. Tubakiriza iki? Ah, nkeneye imere imeze neza rwose, ndashonje kandi idatuma amibe zanjye zibyina. Oya, nta kibazo, turabifite. Sawa sawa. Yego, uranywa iki se mbere? Ibaye imihogo byaba byiza. Imihogo irahari? Imihogo ni igiki? Hano muyita imyumbati. Oya, ntayihari, ariko hari ibindi nyine bya fast food. Okay, ndebera rwose mwana wanjye. Twazana iki se cyo kunywa? Nzanira citron. Gire vuba. Sawa. Ntabwo dutinze cyane. Imere igeze? Biraje rwose, biraje. Iri Gira vuba, gira vuba. nk'iminota 5 biba bihageze. Buryoherwe, turaje iminota mike cyane. Kungaburira insenda se? Oya, biraje. Ibirayi ndabikunda rwose byo muri Kinigi, ni byiza cyane. Ndamwaye rwose amigo. Eh? Unzaniye amase? Ntabwo ari Nuko amase. uneguriye ni amase. Ni Banegurira isombe. Amase. Ni ukuri. Reka mperere mu polisi rwose. None se polisi Mwana w'umukobwa- urayihamagarira iki? Dore umva neza, ni ukuri none ubu naguha ibintu ntari buryo. Ubonye kurya hose ari uko muhamagaye polisi? Hoya. Yareye Ndimo polisi. ndagira ngo nkubwire ko atari amase, ni ukuri, ni isombe. Halo? Umva, ni ukuri ryaho wumva. Ni mu polisi. Umwana w'umukobwa rwose hano angaburiye amase, dore aranacyashushe, banza ari nk'ikiyata rwose. He? Arimo aravuga ngo utumve. Niba barabuze ibiryo bazamanuke mu cyaro tubahe imihogo, irahari. Papa iki? Murangaburira amase, dore amase. Ntabwo ari amase, ni isombe. Genda muyarye, genda Mubyeyi. muyarye, nimwe muyamenyereye. Uriya aka ni agasombe kava mu myumbati. Kave mu ntuzi. Muranegurira amase di. Amase niyo Mbese uragenda niyo mumbwira se nkarya yagaje uko ko yari ahari yuzuye ikiraro. Nkakubona wibunzabunza nk'akantuza, naho kumbe wari isaha yose ntegereje amase nyafite mu kiraro. Papa, wadufashe nabi. Genda. None se ntabwo uyishyura barankata? Uze ngo andi mase ndayafite mu rugo mu kiraro. Muhagarike.